Mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Muze dukore amandazi uyu munsi aryoshye cyane, bitaba byo kutugora ngo dukoreshe ibintu byinshi cyane. Dufite amagi abiri, dufite umusemburo, dufite ifarini, dufite amazi ashyushye, dufite n'isukari. Rero gutangira nkoresha ibirahuri 2 by'amazi y'akazuyaza. Njye ibirahuri 2 nakoresheje byari binini. Ubundi ndaje nshyiremo intuza, ndaje nshyiremo umusemburo ibiyiko 2, isukari nashyizemo ibiyiko nka bitandatu, birindwi gutyo. Mu mandazi ntabwo isukari yumvikanaga cyane, ariko umuntu ukunda isukari waza kudubura agashyiramo nka 15 cyangwa 10 gutyo uko ubikunda. Ubundi mfate cya kirahure nakoresheje n'amazi, icyo ndi bukomeze gupimisha, ndashyiramo ibirahure 4 by'ifarini. Ubundi ndahita ngira nshyiramo intuza y'amagi abiri, ubundi mvange neza. Abantu mugira nimba uzakoresha ibirahure cyakora bitoya bitari binini cyane, waza gushyiramo ikiyiko kimwe cy'umusemburo, kuko njye ibirahure nakoresheje byari binini pe. Ndashaka gukora amandazi menshi, niyo mpamvu niba uza gukoresha intuza rwose ukoresha intuza ibirahure bitoya, waza gushyiramo ikiyiko kimwe kugabanya quantité bitewe n'uko ubibona. Ubundi mvange neza, mvange neza bana, kiza kuvanisha n'intoki gutuma iki gipondo kiza kugira igipondo kiraza kiba cyoroshye, cyoroshyemo kidakomeye cyane nk'uko muri kubibona kuri video. Ariko nuza gukurikiza neza quantité zose wazingize neza, biraza kugira neza. Ubundi naje mbiporotokore neza, mpfundikire, mbishyire ku ruhande isaha kugira ngo umusemburo uze kubyimba. Ubu gipondo kiraza kuza kuba cyabyimbye nyuma y'isaha. Ndapfundikiye nk'uko mubibona, murabona ko ebana cyabyimbye, ndabona cyenda gusandara, cyenda kumeneka, murabona ko rwagize. Ikindi nigize ni uko amazi agomba kuba ari akazuyaza. Amazi ashyushye cyane yica umusemburo, amazi akonje ntabwo umusemburo uruze kugira gutuma igipondo kibyimba. Niyo mpamvu ugomba gukoresha amazi y'akazuyaza adakonje atanashyushye. Ubundi murabona ko unamaze kukigira. Noneho ushobora kuza gukoresha intoki ubumba amantu z'amandazi, cyangwa se waza gukoresha ikiyiko. Njyewe nagiye nkoresha ikiyiko, numvaga ntashaka gukoramo mu gipondo, ariko ufite technique yindi wakoresha ibikoroheye. Ubundi nshyiremo amavuta mu ipanu, ntangire ngire nkuko ubibona nakoresheje ikiyiko cyangwa kariya kantuza kandi ngiye nkoresha niko kanyoroheye gatuma nihuta. Ubundi ushyire ku muriro mukeya, nabanje nshyushya amavuta, ubundi umuriro ndawugabanya kugira ngo ngende nshyiramo amandazi buhoro buhoro aze kuza guhira rimwe. Ugomba gutekera ku muriro kabisa ugize uri muri moyen cyangwa se umuriro uringaniye, kugira ngo amandazi ataza kubabuka cyangwa se naze gushyiramo imbere. Ugomba gutekera ku muriro mukeya uringaniye. Abantu, amandazi yararyoshye cyane. Mubonye ko nta bintu byinshi nigeze binsaba, byangiza ibintu byinshi byuzuye bifata amagi, isukari, amazi, umusemburo, ifarine, nta bindi byinshi. Yararyoshye cyane. Ikindi nk'uko uri kubibona, kugenda ugaragura, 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 utekerera ku muriro mukeya kugira ngo amandazi aze kuza ahiye neza kandi asa neza atashiririye. Ubundi ugenda ugaragura. Reba, nakoze amarawundi menshi kuko nakoze igipondo cyari cyinshi, nkuko mwabibonye cyari cyinshi cyane kabisa. Ariko kundi muntu ushaka gukora amandazi menshi, wakurikiza quantité cyangwa ukongeza ibirahuri, ukagenda udubura, udubura. Ariko umusemburo si ngombwa kudubura cyane, ariko ibindi wagenda udubura kabisa kugira ngo untuza amandazi aze kuza kuba ebana ari menshi nk'uko ubyifuza. Murabona ko rwose amandazi arasa neza, ameze neza cyane mo imbere, rwose arasa neza, ameze fresh kabisa. Njye nakoze menshi cyane. Ubwo nizere ko abantu bashaka kwiga gukora amandazi rwose, amandazi yawe cyangwa abantu bari kwiga bahindurwa, bashobora gukora amandazi iwawe kandi yararyoshye pe. Ikindi, numara kuyakora gutya amaze guhora cyangwa se atagishyushye cyane, ushobora kuyashyira mu mashashi kugira ngo akomeze agire. Mu gitondo abyuka noneho umva yarushije ebana, kugira ngo akomeze agire. Ntabwo aba akomeye, ariko agomba kuguma yoroshye, yoroshye. Niyo mpamvu ugomba kuyashyira mu mashashi cyangwa ukayapfundikira neza kugira ngo atumagara. Murabona ko rwose amandazi yararyoshye cyane, yararyoshye, arasa neza mo imbere, aroroshye, ntabwo akomeye. Nayo noneho amandazi yaraye abyuka ari haryoshye cyane. Ubundi ugahita uyanywesha icyayi cyangwa igikoma cyangwa se ukarisha ikindi kindi. Amandazi ushobora gukoresha ibintu byinshi bitandukanye. Ntibibagirwe kunkurikirana rero kugira ngo izindi videwo ngiye kuzanshyiraho zikugereho kabisa. Ukore subscribe kugira ngo ukomeze unshyigikire, iyi nkunga yanyu irakomeye cyane. Bisous, bisous.